areka nongere mbasuhuze mbifurize ibihe byiza nshuti bakunzi b'umwuka TV ndizera ko mumeze neza mu bice byose muherereyemo muri rusange anje muri kumva ndi Mike ndagarutse kugira ngo mbahereze update ukuri nyako kuri korali Hoziyana kubyayivugwagaho bivugwa ko ngo yaba igiye gusezera mu itorero rya DPR mbazaniye kwa kuri kwa nyako rero nari narabasezeranyije mbabwira ngo ngiye kubikurikirana kugira ngo mbahereze ukuri kubiri kuvugwa gusa icyo nababwira ni ibinyoma byose ni ibinyoma ntago ari ukuri amakuru mfite atari ivumbi aturuka neza neza rwose mo ndani nuko ngo korali Hoziyana nta kibazo ifite ahubwo ifite n'igitaramo vuba rwose nanabasezeranya ko njewe Mike rwose ngiye kujya muri preparation cyangwa se ngiye kujya mu gutegura uburyo ngomba kuganira na korali Hoziyana nibaramuka babinyemereye gusa reka twizere ko bazabitwemerera muri aka kanya rero nje gukuraho urujijo kurano makuru yarari kuvugwa kuri korali Hoziyana ndetse kandi tunanenga cyane abatangaza makuru y'ibihuha reka mbanze nanavuge ku bantu rwose mwamaze kubona tu break in there inkuru ivuga kuri korali Hoziyana ku byari biri kuyivugwaho mugatangira gutunga gatuki ruhande rumwe umwuka TV ni channel ni TV ni byose byegamiye ku mwami Yesu Kristo tugomba gukora ibiciye mu mucyo ariko kandi amakuru yavugwa tuzajya tuyatangaza ariko dukurikirane nkuko bamwe mu bakunzi bagiye mu byukuri bavuga ati mujye mureba ku mpande zombi natwe tugomba kujya tuvuga amakuru ariko tukanakurikirana tukamenya ngo byagenze bite korali Hoziyana rero rwose ngo ntabwo amakuru avuga ko ngo yaba igiye gutandukana cyangwa se ngo gusezera ikava mu itorero rya DPR byari bimaze iminsi bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ahantu henshi hatandukanye ariko ukuri mbazane ngiye Mike nuko rwose ibi bintu ngo ntabwo ari ukuri ni ikinyoma cyambaye ubusa yes birumvikana rero rwose amakuru twababwiye iyi niyo nkuru iya updatinga iyi niyo nkuru igi ije kubisobanura ndetse kandi hari indi nkuru nayo ya breakinzwe abantu benshi mwayumvishe yavugaga ko ngo ADPR ifite ibibazo ngo ndetse ya igiye guteza imitungo yayo iyi nkuru nayo twayikurikiranye amakuru ahari nuko rwose ibi bintu nta gikuba cya nta byacitse muri ADPR nta byacitse oya nta byacitse mva mbavani yayo ibintu biri kuri biri kuri mouvement normal ariko kandi abavuga cyangwa se abo muzajya mwumva batangaza ngira ngo mwagiye mwumva ayo makuru avuga ko ngo umuyobozi wa DPR nawe ngashobora kuba yacitse rekareka ibyo nabyo ni ibihuha ndetse n'uyu munsi ndumva yes uyu munsi rwose yararimo yigisha hano hafi rwose mu mujyi wa Kigali hano mu matora mu mujyi wa Kigali ndashatse kuvuga ubwo abamubonye murabizi rwose hano hakurya hano hakurya hano hakurya bivuze ko nawe rero ibyari byamutangajweho ari ibihuha byambaye ubusa nge Mike mbereyeho kubaho ukuri nzajya ngerayo abandi mbahamagare bampereza ukuri nkubagezeho ariko sinshobora kuzababwira ikinyoma kuko itwebwe dutangaje inkuru tuba tugomba cyangwa se tuba dufite taska yo kuyikurikirana tukamenya ukuri niyo mpamvu ahangaha ntago mushobora kuzatwumva muri ya matiku no ahubwo bya bindi mwumvishe nk'amatiku twe dushobora kubabwira ukuri kwa nyako tukababwira ati no nkuru ni impimbano ni muyireke
nukuvuga ngo rero amwe mu makuru nari mbazaniye nubundi nuko iyi korali Hoziana ibyayivugwagaho ko ngo yaba igiye gusezera mu itororo rya DPR ngira ngo byagiye bivugwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ibyo byose bamaze kuba rero batangaza batangariza umwuka TV ko ibyo bintu rwose ari ibinyoma ibyo bintu ni ibinyoma amakuru dukuramo ndani kandi avuga ko iyi korali hari ibyo iri gutegura ariko kandi nkuko nari maze kubasezeranya turimo turashaka uburyo tugomba kuganira tukaba twabagezaho amakuru mu buryo burambuye kubijyanye n'imyiteguro n'ibikorwa bya korali Hoziana ndetse kandi mu gihe tuzaba turi kumwe amaso ku maso kuri kamera nzababariza n'ibibazo bigiye bitandukanye no korali muri rusange hanyuma rero andi makuru nayavugaga ku itorero rya DPR ivuga ko ngo baba bagiye guteza cyamu nari nsengero bitewe n'amadeni menshi ndetse bamwe mu bayobozi baba ngo batangiye guhunga ibyo byose reka mbabwire ko mu byukuri ari ibinyoma mu itorero rya DPR ubu ngubu amakuru mvanye yo magingo yanga ari nacyo kivugitumye mvuga ati reka iyi nkuru nyigeze kubakurikirana umwuka TV hakirikare bamwe bari buzinduke kuwa mbere bajya mu kazi mu gitondo abari buyumve muri ano masaha rwose yisa 9 saa 8 saa 7 gutyo sinzi saa 7 ariko ishobora kuba wenda nshobora kuba namaze kuba rwose nyibagezaho ubwo mwese mumenye ko ibintu byavugwaga ni ibinyoma kandi nabo bwabo nituramuka tuganiriye bazabibahamiriza aha hanyuma rero ntabwo numundi ndi bubure kwihanangiriza bamwe mu ba YouTuber bagenzi banje ndetse n'abanyamakuru bagira gutya baka breakinga inkuru mu murimo w'Imana nimba turi gukora umurimo w'Imana nimba turi gukora ku macano ya gospel tugomba kurangwa n'ukuri tugomba kandi no ku breakinga inkuru turi bukore turi bukurikirane tukamenya ngo iyi nkuru ibyayo bimeze bite wikumva inkuru ahantu ngo uhita uyibatura niyo mpamvu nge navuze ngo biravugwa ko iyi korali ariko nongeraho ko ngomba gukurikirana no nkuru nkamenya ngo iyi nkuru koko ni ukuri inkuru ni impamo kugira ngo bamwe mu bakunzi b'umwuka TV bagiye bandika comment nagenze soma rwose bamwe rwose bakagira gutya bakavuga akabari ku mutima ariko ndababwira ngo rwose njyewe ijana ku ijana mbemereye kukurikirana ino nkuru tukamenya ukuri kwa nyako ndetse rwose korali Hoziana nimba munyumva rwose Mike hano ku Mwuka TV nta kindi mbasaba no kugira muhamirize abadukurikirana ko ibi bintu rwose mba mbabwira namwe muhamya ko rwose ari ibihuha byambaye ubusa kuko nicyo cyangombwa nicyo tubereyeho itangaza makuru twe dutangaza ibyavuzwe ku byamamare bigiye bitandukanye rwose ndakubwiza ukuri twebwe turi kiraro kibahuza n'abakunzi banyu nta muntu numwe ushobora kwifuza rero gutangaza ikintu kibi ariko hari bagenzi bacu ndetse n'abandi bagiye batandukanye ushobora kugira gutyo ukabona baratandukiriye ikiba kigenderewe aho ngaho cyangwa se ikiba gikwiye ni ugutanga amakuru cyangwa se ni ukugira icyo abavuzwe babivugaho ibintu bakabihereza umurongo nyawo areka nshimire rero mu byukuri n'abandi bakora ibyubahirije amategeko tukabasha gukomeza kwagura umurimo wacu muri rusange ariko kandi kubera iki abantu mukora umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana abavuga butumwa ibitangaza makuru kuki mutabigana umurimo waguke muri hishe mukanguke muze no ntago yabaye amakuru ko n'umunyanje ku breaking ino nkuru
y'ibyavuzwe cyangwa se yiriya nkuru twaye twababwiye mbere kugira ngo mbahereze noneho collect information bahereza makuru ya nyayo Lyon News bahereza makuru y'ukuri kuko urumva kumva kurari Hoziyana kurari y'ikigugu kurari ifite amateka ivugwaho ngo gutandukana n'itorero abwo ari ikintu cyiza cyane nta nubwo ari ikintu cyoroshye mwabantu ndababwiza ukuri ko atari ibintu byoroshye Hanyuma rero reka mbashimire cumbikishiriza hangaha nari nkoze cyangwa se nari mburekinzi no nkuru kugira ngo mbasobanurire kugira ngo mbabwire iby'ukuri kurano makuru muri rusange mbabwire iby'ukuri by'ukuri ariko di mbere wenda yo kugenda reka mbanze hari abantu ntigeze nshimira mfata uno mwanya nshimire buri umwe wese wakoze subscribe buri umwe wese wakoze share ku biganiro byacu ngira ngo nabagezeho ino nkuru n'ubundi nari nanayi breakings ariko nari nayi breakings ariko reka mbahereze izi update kuko birasa nkaho noneho byagerejwe yego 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 yingi nanayi breakings ngezeho iri repeatinze kabisa sorry ngize ngo ni inkuru ngezeho ntagenda ntayiba ntagenda ntayibagejejeho ngira ngo mwibuka ko rwose connect conference igomba kubera United States of America ikomeje kuvugisha abana amagambo menshi cyane ndetse abandi bahize kwitabira mu buryo bukomeye cyane bakitabiye ngo bago ariko iyi concert ibiteguye ni concert itegurwa na Apotre Mignone Kabera igenda rero ibera mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye ubu ngubu iki giterane kizabera muri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yego numva nimba ntibeshye rwose muri muri Poland ya mu mujyi wa Poland ni muri ni ku itariki ya mbere kugera ku itariki ya gatatu n'ubundi hangaha ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kabisa Apotre Alice Mignone rero Kabera agiye n'ubundi gukora iki gitaramo cy'iminsi igera kuri 3 nyuma y'icyaherutse gukorera mu Bwongereza aho yari yatumiye abahanzi barimo Israel Mbonye Emendu Imana Eme Uwimana Priton aba nabo nabahanzi bakunzwe cyane mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ubu ngubu ariko azaba ari kumwe kuko mu bahanzi nakomeje gukurikirana ndebe ko hari abandi biyongeramo ariko uri kuvugwa cyane ni Gentil Misigaro yego Gentil Misigaro hari nundi murundi uzwi cyane yitwa nde anci ni wiri yego ndumva ari wiri kabisa nawe ni cyamamare mu gihugu cy'u Burundi nawe azaba ari muri iyi concert bizaba bishyushye rero ubwo abafite uko mugerayo muzasimbuke njyewe ni munyemere ncumbikishiriza ngaha izi update mbashimira cyane nshimira bankurikiranye muherereye Canada bankurikiranye muri France bankurikiranye muri USA bankurikiranye muri China bankurikiranye muri Thailand bankurikiranye muri Kenya Uganda Burundi Republic ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda mu mpande zose enye wongeyeho n'umujyi wa Kigali mwese reka mbabwire ngo mu byo murimo rwose muhirwe mahoro y'Imana abamanukire ndetse kandi imigisha ibasanganire ariko kandi ntimwibagirwe bya bindi
mwabantu mwe murabize ni share like subscribe ubundi mugashyiraho na comment ibintu bikarushaho kugenda neza reka mbasezere cyane mbabwire ngo ciao ciao ngiyewe mwumvagana ari Mike